abanyamategeko bunganira umunyapolitiki Victoire Ingabire rutavuga rumwe n'ubutegetsi baheruka gusohora itangazo rinenga amagambo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame aheruka kumuvugaho. Muri iri tangazo barasaba Perezida Kagame guhingabira uburenganzira bwo gukora politiki, guca intege no kwamagana ibishobora kumuhungabanyiriza ubuzima cyangwa isura ye muri rubanda no kumurindira umutekano. Ku murongo wa telefoni Kigali navuganye na Madamu Victoire Ingabire mbanza kumubaza niba ari we wasabye abunganizi be kwandika ririya tangazo. Nibyo bibwirije barakora kuko banyunganira mu mategeko, ariko bahangayikishijwe n'umutekano wanjye kuko kuva nabasaba ngo bambere banyunganize amategeko bakurikirana akantu kose kambayeho, akantu kose kavuzweho. Uzi ko dufite urubanza muri urukiko rwa Afurika y'Uburasirazuba, ubwo rero utuntu twose bagenda bakusanya kuko barimo barashaka ibimenyetso byose tuzakoresha mu gihe cy'urubanza. Ubwo rero niyo mpamvu babonye izo nyandiko birabahangayikisha, bantambaza niba bafite ubwoba. Hari ibintu birimo bivugwa ati mu gihe cya kampanye abantu bavuga ibyo bashatse kubura amatora bizarangira, ariko nyuma y'amatora habaye abantu benshi bakomeza kugenda bavuga amagambo mabi, bagira impungenge bavuga ati ibi bintu tugomba kubyamagana, ubuyobozi bw'igihugu tukabasaba kubwa kurindira umutekano. Nabashimiye rero kimwe nuko nashimiye abandi banyarwanda bose hirya no hino bakomeje kunyereka ko turi kumwe muri ibi bihe bisa nk'aho ndimo gukorerwa itotezwa. Kwandika ruriya rwandiko babishingiye kuki, n'iyihe mbarutso yabyo? Ntekereza ko hari ikintu bagarutseho kigaragaza ko nyuma y'uko Perezida avuze ariya amagambo, hari abantu bamwe bakoresha imbuga nkoranyambaga, cyane ko bimwe bivuze ari kumwe n'abo bantu bamwe bakoresha imbuga nkoranyambaga, bibwiye ngo abahaye uburenganzira bwo kunyadukira no kunsebya no kuvuka kugeza aho bavuga baturiya muntu ahubwo uwamurasa. Ntekereza ko aho niho hari n'ikibazo, nicyo cyane abateye impungenge bavuga bati yaravuze n'ibyo ariko amaze kuvuga, hari abandi bibwiye ko ari nk'uburenganzira abahaye. Icyo rero ni nacyo ntekereza bavuga abandi nacyo bavuzeho, abantu bagomba kumva Perezida wa Repubulika afite ibyo yavuze, ariko abandi nabo bagomba kumenya ko hari amategeko. Gusebanya ubwabyo ni mu mategeko mu Rwanda ni icyaha, gukangisha umuntu kumwica cyangwa gushyiramo ibindi bikangisho ni ibyaha bihanwa n'amategeko hano muri uru Rwanda rwacu. Nuko ntekereza ko abantu barimo babikora bibwira ngo bahawe inzira n'uburenganzira bwo kunuka no kuhunga mu byondo bitegura ko bashobora guhura n'ikibazo cy'amategeko. Ni urwandiko rurimo amagambo mu by'ukuri adasaba, asa nk'aho ategeka. Kuba ari amagambo ameze gutyo, murabona mufite icyizere kiko ibyo basaba bashobora kubibona? Nanjye nabisomye nsanga imvugo z'abanyamategeko n'imvugo z'abanyapolitike ziratandukanye. Bo barakora ku itegeko, bashingiye itegeko, baravugisha itegeko, kandi itegeko rivuga amagambo nyine, ategeka ntabwo rivuga amagambo asaba. Ntekereza ko bavuze nk'abanyamategeko nyine, ndumunyapolitike ndetse iriyo mvugo nakoresha. Icyo nizere icyo basaba bavuga bati twizere ko umutekano wa Ingabire uzagera, kandi ntabwo umutekano w'abanyarwanda bose, abantu b'abayobozi inshingano za mbere bafite ni umutekano w'abaturage wabo bashinzwe kuyobora. Nanjye ndi murundi b'abanyarwanda, nuko nizere ko uko ubuyobozi bw'igihugu cyacu burinze umutekano w'abandi banyarwanda ari nako bugomba no kurinda umutekano wanjye. Niyo mpamvu ngiye mba numva ntahangayitse rwose. Uwo bashinja kuguteza ibibazo niwe bagaruka bagasaba kukurindira umutekano no kuguha uburenganzira bwo gukora wishyira ukizana muri politiki? Kuba ari umuntu umwe ntabwo wumva biguteye ubwoba? Ubwoba mfite nta n'impamvu mbona yo kugira ubwoba. Ndi mu gihugu cyanjye, ndi mu gihugu, ibitekerezo byanjye mbitanga ku mugaragaro, ibitekerezo byubaka igihugu cyacu. Nziza gusaba ari abayobozi ari n'abanyarwanda bayoborwa muri rusange twese ko tugomba gutanga ibitekerezo byubaka igihugu cyacu, bihuza abanyarwanda, bidufasha gukorera hamwe aho gukora ibidutandukanye. Ni icyo nifuza, ni nacyo saba, ni nacyo mparanira. Ingingo ya 15 y'uru rwandiko ari nayo ya nyuma, barasaba ibintu bitatu: uburenganzira ku bikorwa bya politiki, guca intege no kwamagana ibishobora kuguhungabanyiriza ubuzima cyangwa isura ufite muri rubanda, no kwizeza umutekano. Nicyo ubura cyane muri ibi? Icyo mbura cyane ni uburenganzira bwo gukora politiki. Ntekereza ko batabisaba Perezida Kagame nk'umuntu ku giti cye, ahubwo babisaba nk'uhagarariye itegeko nshinga, kuko itegeko nshinga niho ryo ritanga uburenganzira ku munyarwanda wese ushaka gukora politiki yayikora nta kintu kimubangamye. Ndabwo ntekereza ko batamusaba ku giti cye, ahubwo bamusaba nk'uhagarariye itegeko nshinga. Icya kabiri ni nawe
muyobozi mukuru w'inzego zose z'umutekano, izo nzego z'umutekano mu nshingano zabo bafite kurinda umutekano w'abantu mu Rwanda. Tekereza ko impamvu bamusabye batamusaba ku giti cyangwa bamusaba nk'uhagarariye nyine izo nzego z'umutekano. Kuri njye rero numva ari ibintu basabye bisanzwe biri mu itegeko nshinga. Madame Victoire Ingabire, Presidente w'ishyaka Dalpha Umurinzi ritaremerwa gukorera mu Rwanda, reka ngushimire cyane umwanya uhaye Radio Ijwi ry'Amerika. Yego, murakoze namwe. Dukomereze mu Rwanda mu nkambi ya Mugombwa, aho Abanyarwanda n'impunzi z'Abanyekongo bahuriye muri koperative Icyerekezo Misizi yabafashije kubona uruganda rutunganya umusaruro wabo. Eric Bagiruwubusa yarabasuye. Iki niyo mbega navuga ngo ni stockage, nico kigiga cyakira ibigori cyamara kubyakira, ubwo tukayakiriza hari ababonye tukagira tugacya cyangwa se utya ibigori bikanyuramo ndani bikazamuka rekanyatse Ijwi rya Amerika yinjiye mu nyubako y'uruganda rusifu y'ibigori. Uruganda ruherereye mu murenge wa Mugombwa, igisagara mu majyepfo y'u Rwanda. Ni uruganda rwa koperative Icyerekezo Misizi ruhuza impunzi z'Abanyekongo zo mu nkambi ya Mugombwa n'Abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo directement ibigori biba bituruka hano byamara kwinjira, iyi nayo ikabizamuye. Iyo bizamuye rero biragenda bigaca muri ariya matiyo hariya bigahunguka muri ya ndani. Bwana Foster Ruhumuriza w'imyaka 52 ni impunzi y'umunyekongo icyarimwe n'umunyamuryango w'iyi koperative. Avuga ko nk'impunzi uruganda rubafatiye runini. Uruganda icyo rudufashije ni abakuru dufashe mu buryo bwiza. Niba handi hari nka kawunga izanwa n'umushoramari yitwa Ihame, bagurisha 17 ariko twe tugurisha 15. Niba tugurisha 15 urumva ko kamema harimo avantage ku muntu. Ubwo nuko ariko tugitangira twavuga ko hagomba kubamo na restaurant ya buri munyamuryango kugira ngo azaje agirice inyungu izaboneka, tuje tugenda umwaka n'ushira tugende tugabana kuri ya nyungu k'abanyamuryango. Bwana Yiza y'Ingabo Yisonga ni umunyarwanda wo muri Mugombwa icyarimwe n'umunyamuryango w'iyi koperative, ashinzwe imicungire y'uru ruganda. Nawe asanga hari kinini bimufasha mu gace bigoye kubona akazi. Icyo nakwita nk'inyungu nuko ibigori byacu bibona isoko, icyo ni icya mbere kandi bikagira n'agaciro. Ubundi noneho njye ndimo umukozi, nubwo gitangira ariko bashobora kuba mfite umushahara ubasha kumfasha kugira icyo nifasha nanjye mu buryo wanjye. Uretse kuba uru ruganda rufasha impunzi n'abanyarwanda mu bikorwa by'iterambere, rwanazamuye abanyamuryango ku ngingo y'imibanire, nyamara bari bafite imico itandukanye. Turabibwirwa na Bwana Ruhumuriza. Nkunze no kubivuga inshuro nyinshi ngo ni hake ku isi wabibona, aho ubona impunzi ihunga yagera mu gihugu runaka bakayakira, bamara kuyakira bagashishiraho no kwishishikariza kwigira. Ni hake wabibona mu gihe ahandi abantu babiruka bagira bate ibintu nk'ibyo ngibyo. Ni ukuri twabibonye neza cyane. Wow. Uko tubanye nabo neza, turatumirana, turazindukirana. Rimwe na rimwe bamwe twamaze kuja tuva mu nkambi tukaja gutura hanze, uretse kwitwa iryo zina. Ariko udusanze hariya ntabwo wamenya ko turi impunzi. Nta tandukaniro hagati yacu n'abenegihugu, usanga turi bamwe. Uruganda rusyifu y'ibigori bikomoka mu gishanga izi impunzi n'abanyarwanda bahuriyeho mu bikorwa by'ubuhinzi, ibindi bakabigura mu masoko. Ruhumuriza na Ngabo Yisonga bakavuga ko batandukanye mu buryo bufatika n'abandi baturage bataba muri iyi koperative. Kuko ugeze nko mu wanjye ugasanga stokaje y'ibigori irimo, umva rwose nta kibazo kiba giye abana banywa igikoma, umuntu aba yabonye ahagurisha intuza bakabona urubodaboda. Hari itandukaniro ry'uhinga n'udahinga. Ni nayo mpamvu turi kuvuga ngo habaye ubuvugizi n'abari abandi nabo bahabwa iki imirima bagahinga. Ese niba bavuze ngo habemo kwigira, tuzigira turi abantu 300 gusa. Niba umuhinzi wa hano azahinga akagurisha hafi, niba umuhinzi wa hano azabona akawunga hafi, urumva dutandukanye n'uri kure aya Gisagara. Ibigori bya Gisagara, ibigori bya Mugombwa, ibigori bya Misizi bizagurishirizwa ku ruganda kuri Misizi. Hanyuma n'ibindi binatunganywa byongerewe agaciro bimugeraho biri hafi, urumva biratandukanye rwose. Hanze yo kuba uruganda rwa koperative Icyerekezo Misizi rwarabaye urufunguzo ku iterambere ry'abanyamuryango, rwatanze n'akazi kuri ba ntaho nikora. Bwana Rudacogora Gasarabe w'imyaka 43 ni impunzi y'umunyekongo, akora akazi ko kurarira uruganda. Ko ndi impunzi none bakaba barampujije n'abaturage, nkayisanga nanjye ndi mu buzima nk'ubw'abandi, kandi nkaba ndi mu muryango wa koperative Icyerekezo. Bampaye akazi mva mbese binyuze ku mutima wanjye. Nk'ubu nshunga runo ruganda kwa Kawunga
gihe cyo kujya byancikanye kubera mba nkora iramfasha cyane ntabwo na umwana wanjye yakwicwa n'inzara kubera mba gukora. Uruganda rw'izi mpunzi n'abanyarwanda barubonye ku nkunga y'abafatanyabikorwa ba Leta y'u Rwanda barimo ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi HCR, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa PAMU n'abandi. Leta y'u Rwanda igasobanura ko ibi byose bigamije gushishikariza impunzi gahunda yo kwigira bakagabanya gukomeza guhanga amaso inkunga z'amahanga. General Albert Murasira ni ministri wita ku bikorwa by'ubutabazi bwihuse. Ngimunzi no kwa ko nabo baturanye birabafasha izo projet arimo kubaka amasoko, kubaka amavuriro, kubaka amashuri, kufasha bamwe mu bucuruzi n'ibintu byinshi bikorwa remezo bibafasha mu buzima butandukanye, ariko cyane cyane icyo dushima cyane n'abafatanya bikorwa bafasha impunzi kwigira. Ibyo byose ni gahunda zifasha impunzi kwigira kugira ngo badahora batega amaboko. Kuva batera nkunga bagabanya ubufasha bagenderaga impunzi ku mpunzi zifashwe ibiribwa, ubu habwa amafaranga menshi abona 8,500 naho wa make akabona 4,250 ku kwezi. Koperative Icyerekezo Misizi yatangiye mu 2000.